Umuhango ni nk'indahiro ariko iyo ndahiro ikaba iri mu mugambi wo kukwerekeza ku Mana, kukwerekeza ku Mana. Abakorera Imana nyakuri bagira imihango n'abakorera ibigirwamana bagira imihango, ariko umugambi w'umuhango ni uwo kukwegereza Imana. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa kinyuze mu ndahiro mu mugambi wo kukwegereza Imana, nico bita umuhango. Urakoze Pastor. Ese itorero ry'amavugurura ni gute ryakiriye amasakaramendo arindwi? Itorero ry'amavugurura nyine Martin Luther yavuze ko ari amasakaramento atari. Yavuze ko isakaramento Yesu yadusigiye kwari umubatizo n'igaburo. Ariko ubukwe, ubusaseridote, gukomezwa, gusigwa kw'abarwayi, ekaristiya, penitensiya, ekaristiya niyo yasimbuye n'igaburo, ariko ekaristiya niyo yemewe n'umubatizo. Ni ukuvuga ngo no penitensiya ntabwo ari sakaramento. No gusigwa kw'abarwayi, no gukomezwa, n'ubukwe, ndetse n'ubusaseridote. Mu itorero ry'iro Roma arabihakana, ariko avuga ko byinshi byongera ibya biturutse muri iyo mihango. Icya mbere, muri iyo mihango ntabwo umuhango w'umubatizo wakora nk'uko Yesu wawudusigiye, kuko umubatizo ni ukwibizwa mu mazi menshi. Kiriya kimenyetso cyo gushira mu gahanga ntabwo ari umubatizo, ahubwo ni ikimenyetso cy'umubatizo. Asperizio cyangwa imersio ni ikimenyetso. Imersio ni ukwibiza, ariko asperizio na emfizio. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa usenga uzaneshwa. Senga. Reka usuhuze inshuti ya gusenga everyday. Nizere ko mumeze neza mu busanzwe muri kumwe na Imana Kiza Edward abari mu Rwanda. Shalom shalom. Abari muri Afurika mwese mwumva ikirundi, ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge. Shalom shalom. Abari ku mugabane wa Amerika shalom. Abari ku mugabane wa Aziya shalom. Abari ku mugabane wa Burayi shalom. Abari ku mugabane wa Oceania shalom shalom. Nkukumana kuri kamera ya gusenga everyday turi kumwe na Dr. Alevera Pastor Mazire wa Dr. Shalom shalom. Bakuru yawe shalom shalom. Mana turagushimiye kuri kumwe natwe, ugiye gutangirana natwe ijambo tugiye gusangiza bene data batugana batwumva kuri channel ya gusenga everyday, kugira ngo ijambo ryawe rihindure ubugingo bwa benshi kandi ryihanishe benshi, kugira ngo bose bitirirwe izina ryawe. Ni kubwa Yesu Kristo, amen. Twase tugiye kubaza ibibazo ku bijyanye n'imihango y'itorero. Cyo cyambere se umuhango ni iki? Umuhango ni nk'indahiro ariko iyo ndahiro ikaba iri mu mugambi wo kukwerekeza ku Mana, kukwerekeza ku Mana. Abakorera Imana nyakuri bagira imihango n'abakorera ibigirwamana bagira imihango, ariko umugambi w'umuhango ni uwo kukwegereza Imana. Ni ukuvuga ngo ni igikorwa kinyuze mu ndahiro mu mugambi wo kukwegereza Imana, nico bita umuhango. Urakoze Pasiko cya kabiri. Itorero itorero yemewe imihango ingahe? Itorero imihango yemewe ni Yesu Kristo yadusigiye muri rusange. Hari imihango ibiri. Uwo muhango ni umuhango w'umubatizo n'umuhango w'igaburo, kuko Yesu yabisize akabisigira abigishwa kugira ngo baje babikora bagere ikirenge muci. Umuhango w'umubatizo muri Matayo igice cya gatatu umurongo waho wa 15, ijambo ry'Imana riravuga ngo emera ubikore. Ni Yesu yabwiraga Yohana umubatiza. Yari atangiye gushidikanya ko atari ukwiye kubatiza umwami Yesu, ariko Yesu aramubwira ngo emera ubikore, kuko ari byo dukwiriye kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Ni ukuvuga ngo Yesu yasize uwo muhango w'umubatizo kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Igaburo ryera na ryusobye mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 ku murongo wa 23 kugeza kwa 25 havuga ko abigishwa bagomba gukorera basyo kugira ngo bimbuke umwami Yesu, haba kuja ku igaburo ryera, igikombe, umuhango, umutsima, byose bibegereza umwami Yesu, ariko bakabikora kugira ngo bibe urwibutso. Yesu rero aravuga ngo igikombe arakibaha, umugati arawubaha, ariko mu mugambi byose wo kubegereza Imana. Ni ukuvuga ngo ni Yesu asize itegeko. Kandi none muri Yohana 6:54 haravuga ngo urya umubiri wanjye akaryujyana akanywa n'amaraso yanjye uwo niwe ufite ubugingo buhoraho, kandi nanjye nzamuzura ku munsi w'amateka. Bisobanura ngo mu igaburo ryera, umutsima n'igikombe harimo n'ubugingo. Iyo mihango yombi rero Yesu yarayisize kuko irimo n'ubugingo kandi ikabamo no gukiranuka. Ni gute amatorero amwe agira imihango irenze ibiri nk'itorero Gatolika? Mu mwaka w'igihumbi kimwe
nijana na mirongo ine na gatanu niho papa witwa Eugene wa gatatu yicaye aravuga ngo ntabwo umuhango utwegereza imana ari umubatizo n'igaburo gusa aravuga ngo hari indi mihango tugomba gukora kandi tukayikorera indahiro za ndahiro zikatwegereza imana aravuga ngo nk'urugero ubukwe ubukwe ntabwo haba indahiro ariko avuga ko iyo ndahiro yakwegereza abantu imana arongera aravuga ngo arabanga ubusaseridoti nabwo gusengerwa kuba umusaseridoti bitwegereza imana aravuga ngo gukomezwa nabyo bikatwegereza imana aravuga ngo gusigwa kw'abarwayi nabyo bikegereza abantu imana aravuga ngo na penitensia nabo yo ikegereza abantu imana none wakaza umubatizo n'igaburo ariko angaha hari bimwe byari bikwiriye byazaga ku buryo bw'abarwayi abarwayi bagiraga gusigwa kw'abarwayi nyine abarwayi cyegerezwa n'Imana na karisitiya ndetse na penitensia ariko iyo mihango kwa irindwi ura papa Eugene wa gatatu 1145 yaravuze ngo nayo ni imihango itwegereza Imana itoro ry'i Roma rero ryemereye ayo masakramentu kwa irindwi ni igikorwa kinyuze mu ndahiro itwegereza Imana ariko Yesu yasize ibiri ubwo rero ni itoro ryabyiyongereyeho ariko ntabwo ari Yesu wabivuze urakuze ko dushakane ese umuntu atabatijwe byatuma ataja mu ijuru umuntu atabatijwe biterwa n'impamvu yatumye umuntu atabatijwe umuntu atabatijwe yaja mu ijuru nk'umwambuzi ku musaraba iyo nta mwanya uhora wo kubatiza icyo Imana yangana agasuzuguro ni ukuvuga ngo hari impamvu zatuma umuntu atabatizwa impamvu ya mbere ari impamvu y'uburwayi iyo umuntu arwaye ari indeme byarabaye hagati y'ijana na mirongo itatu n'umunani n'ijana na mirongo itandatu na rimwe mu gihe cya Kayisari Antoine Lepier icyo gihe wari mu itoro ukomeye yari Polycarpe mu itoro ry'isi muruna habaye umuhango w'umubatizo haza kuboneka umurwayi w'indembe babona kumwibiza mu mazi akonje bakurikije kirima yari aho hantu n'abazima baravagamo bari gushishiza bavuga ko uwo murwayi yagombye kugwamo bamukorera imihango yo kumusengera no kuvuga amagambo ariko batamwibije muri ya mazi abandi bahitagamo ku murwayi w'indembe kuyashusha ariko noneho ntaje muri Yorodani ubwo ni ukuvuga ngo ayo mazi kuko yabaga akonje bahitagamo kumuvugiraho amagambo ariko batamwibije muri ya mazi kugira ngo atarwamo ku mpamvu z'uburwayi ntaho kari agasuzuguro ni impamvu ya kabiri cyabaga ari igihe cy'akarengane mu ntambara mu gihe cya Kayisari Septime Severe wayoboye muri 1093 na 211 Septime Severe akaba na Alexandre Severe wayoboye muri 212 kugeza muri 235 habaye intambara ikomeye bibasiye abera b'itorero hari hakiri mu itoro ry'isi murunanye baratotejwe bahungira mu mashamba baba mu mavumo baba mu bitare barihisha mu buryo bushoboka icyo gihe babaga bihishe bajaga babatiza nijoro baja gushakaho imigezi iri ariko ubutegetsi bw'icyo gihe buza kumenya ko abakristo bari kuja gushakisha imigezi kugira ngo babatize abihanye noneho rero bafata igisirikari kugira ngo kirinde iyo migezi barinze iyo migezi ariko iyo babaga babonye umwanya noneho gufata amazi makeya nko muri basini bayasukaga ku muntu batamwibije ko nta mazi yabaga hari ahagije icyo gihe rero iyo ari mu ntambara umuntu ntabatizwe biterwe na circonstance yihaniyemo icyo gihe yakizwa nitwo bimeze n'uburwayi nabwo ntabwo umuntu aba ari we wikururiye uburwayi ntabwo aba yaremye agasuzuguro mu mutima we ntabwo aba ari we uba wateye intambara kandi iyo umuntu yemeye akatuza akanwa ke ko Yesu Kristo ari umwami akizera mu mutima we ko Imana yamuzuye mu bapfuye aba yemeye ko ari umunyabyaha aba yemeye ko Yesu wenyine atagira ibyaha aba yemeye umuzuko w'abera icyo gihe ijambo ry'Imana ravuga ngo arakizwa nubwo yaba atabonye umwanya wo kwibizwa atashobora kujya mu ijuru ni igihe bateguye umubatizo bakararika noneho cyagiye cy'umubatizo ugeze akaba atarwaye akaba
atari giye cy'intambara akavuga ngo singombwa. Uwo nguwo ni agasuzuguro gatumye atabona ubwami bw'Imana, ntabwo ari umubatizo wabiteye, ahubwo ni agasuzuguro. Ntabwo byemerewe kugira ngo iyo mihango yemewe abantu bayisuzugure. Kuko usuzugura no gusuzugura no n'icyaha. Ubwo rero nizo mpamvu ntabwo ari ukwanga kubatizwa gusa, ahubwo ako gasuzuguro. Izo mpamvu zo None se umubatizo w'amazi ukuraho ibyaha? Umubatizo w'amazi ntabwo ukuraho ibyaha. Umubatizo w'amazi muri Petero ya mbere igice cya gatatu umurongo wa 18 kugeza 21 havuga ngo nk'uko Kristo nawe yababarijwe abanyabyaha, niko n'umukiranutsi ababarizwa abakiranirwa kugira ngo abayobore ku Mana. Ariko Yesu amaze kwicwa mu buryo bw'umubiri ariko ahinduwe muzima mu buryo bw'umwuka, ijambo ry'Imana rivuga ngo niwe wagiye kubwiririsha ba bantu bari mu nzu y'imbohe bategerezaga ubwo kwihangana kwatubwa mu minsi ya Nowa. Benshi bamwe bakarokoka, ndetse harokoka 8 benshi bararimbuka. Ijambo ry'Imana bango umubatizo ni indahiro y'umutima uticira urubanza idukirisha kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, nk'uko byanditswe mu Baroma igice cya 6 murongo wa 4 haravuga ngo twabambanywe na Yesu Kristo mu rupfu, ngo kandi nk'uko Yesu Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, ngo ariko natwe tugendera mu buzima no mu bugingo busha. Ahangaha bisobanura ngo umubatizo ntukuraho ibyaha, ahubwo ni indahiro. Ya ndahiro rero nayo ishobora kuba agakingirizo iyo urahiye mu bantu kutazongera gukora ikintu, nubwo nta mbaraga zo kugikuraho ziba zihari, ariko ya ndahiro yonyine yagufata. Ariko umubatizo umwe ukuraho umuntu ibyaha ni umubatizo w'Umwuka Wera. Naho umubatizo w'amazi ijambo ry'Imana ravuze ngo ni indahiro, kuko udakuraho n'ico ryo ku mubiri ntabwo ukuraho ibyaha. Gusa iyo ndahiro ishobora kugutera kugira umutima wicira urubanza, icyo gihe ukaba wareka gukora icyaha nta mbaraga, ariko kuko warahiye publiquement imbere ya rubanda. Ntabwo rero umubatizo w'amazi ukuraho ibyaha. Urakoze. Ese igaburo ryera niryo rihesha ubugingo buhoraho? Ntabwo igaburo ryera naryo ariryo rihesha ubugingo buhoraho. Nk'uko bivuga muri Yohani igice cya 6 umurongo wa 54 haravuga ngo urya umubiri wanjye akanywa n'amaraso yanjye uwo niwe ufite ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Bisobanura ngo igaburo naryo bamwe barijaho buri munsi, abandi buri kwezi, abandi buri mwaka. Ntabwo iyo interivale ari izana agakiza, ariko kujya ku igaburo ryera ni isezerano rya Yesu Kristo yadusigiye ngo tuje tubikorera kugira ngo tumwibuke. Kuko bitwibutsa urukundo rw'Imana, bikatwibutsa urupfu rw'umwami wacu Yesu Kristo, kandi bikongera bikatwibutsa ko tuzabana na Yesu mu ijuru, ikaba nk'aho ari nk'urwibutso. Ariko ubisuzuguye yabura ubugingo, ariko utabikoze kubera ibiharimo ntabwo yabura ubugingo. Hari ibihe byatuma utajya kugaburo, hari igihe bafunga urusengero rero ntibone aho murigiraho, ariko iyo muri babiri cyangwa batatu mwarikorera no mu nzu. Kandi noneho uko Yesu Kristo atavuze ngo nyuma y'iminsi runaka muje muja kugaburo, icyo gihe rero kubaha byonyine biri ku mutima w'umuntu nibyo bihesha ubugingo, ntabwo ari igaburo riba rihesheje ubugingo. Kuko umuntu ukijijwe yabona ubugingo buhoraho bitewe n'ibihe yakirijwemo. Umwambuzi ku musaraba ntabwo yabatijwe, ntabwo yagiye kugaburo, ariko yabonye ubugingo buhoraho. Kubera iki? Yatahanye na Yesu muri paradizo kuko yemeye ko ari umunyabyaha, kandi akemera ko Yesu Kristo ari umukiranutsi, kandi akatuza akanwa ke imbere y'Imana, kandi noneho akizera kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo atagiye kugaburo, atanabatijwe. Ariko Yesu aramubwira ngo uyu munsi turi bubane muri paradizo yera y'Imana, kuko wemeye guca bugufi ukemera ko uri umunyabyaha. Icyo gihe rero igaburo abarijaho rimwe ku buri munsi, abandi bakarijaho buri kwezi, abandi bakarijaho buri mwaka, abo bose bagomba kubifata nk'urwibutso. Ariko habaye ikintu cyatuma abantu bataja kugaburo, nticyatuma bataja mu ijuru. Ikibi ni uko wasuzugura igaburo, ni uko wasuzugura umubatizo. Urakoze Pasite. Ese itorero ry'amavugurura ni gute ryakiriye amasakaramendo arindwi? Itorero ry'amavugurura nyine
Marite Rutera yavuze ko ari amasakramenti atariyo. Yavuze ko isakramento Yesu yadusigiye kwari umubatizo n'igaburo. Ariko ubukwe, ubusaseridote, gukomezwa, gusigwa kw'abarwayi, ekaristiya, penitensiya, ekaristiya niyo yasimbuye n'igaburo, ariko ekaristiya niyo yemewe n'umubatizo. Ni ukuvuga ngo no penitensiya ntabwo ari sakramento, no gusigwa kw'abarwayi, no gukomezwa, n'ubukwe ndetse n'ubusaseridoti. Yaraje rero igihe cy'amavugurura amaze kubona amahano yakorerwaga mu itorero ry'i Roma, arabihakana, ariko avuga ko byinshi byongera ibyaha biturutse muri iyo mihango. Icya mbere, muri iyo mihango ntabwo umuhango w'umubatizo wakora nk'uko Yesu wawudusigiye, kuko umubatizo ni ukwibizwa mu mazi menshi. Kiriya kimenyetso cyo gushira mu gahanga ntabwo ari umubatizo, ahubwo ni ikimenyetso cy'umubatizo. Asperizio cyangwa imersio ni ikimenyetso, imersio ni ukwibiza, ariko asperizio na emfizio, icyo Martin Luther yanze ni emfizio na asperizio, naho imersio ni umubatizo Yesu yakoze wo kwibiza abantu mu, kuko batisimu ni ukwibiza abantu mu mazi menshi. Abantu babigiye impaka rero icyo gihe baravuga ngo niba ari ukwibiza mu, umuntu yakwibiza mu byo afite. Abari bihanye bo mu butayu bavugaga ko batagira amazi ariko bafite peteroli, ko bakwemererwa kwibiza muri peteroli. Abari bafite amata batagira amazi bavuga ko bakwibiza mu mata. Abari bafite umucanga bakavuga ko bakwibiza mu mucanga. Ariko umubatizo wemewe imbere y'Imana ntabwo ari uwo kubatizwa mu mata, ntabwo ari uwo kubatizwa mu mavuta, ntari uwo kubatizwa mu mucanga, ntari uwo kubatizwa muri peteroli, ahubwo ni uwo kubatizwa mu mazi menshi. Kuko ijambo betizeini ririmo n'ijambo rasini ivuga ngo igikarabiro. Nta muntu rero ukaraba amata, nta muntu ukaraba amavuta, nta muntu ukaraba umucanga, nta muntu ukaraba petero, ariko umuntu akaraba amazi, kuko amazi ni elema de sanctification. Narizo mpamvu Yohana yanditse ngo ufite inyota naze anywe, abazanyizera bose imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yabo. Yabiyerekeje ku mwuka wera ugiye kumanukira abigishwa. Amazi ni elema de purification. Elema de purification bisobanura ngo niyo yonyine yemewe kubatizamo umuntu. Ntukabatize muri peteroli cyangwa mu mata cyangwa mu mavuta, oya, mu mazi menshi. Abakoze ikimenyetso cyo mu gahanga bita emfizio, kwari ugusugutuzi mu gahanga tugateba, cyangwa asperizio, kunyanyagiza. Ibyo byose ntabwo byitwa umubatizo, ahubwo ni ikimenyetso bitiriye umubatizo. Martin Luther rero aje mu mavugurura hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe na magana atanu, igihumbi kimwe magana atanu cumi na karindwi n'igihumbi kimwe magana atanu na makumyabiri na rimwe, niho habaye izo ntambara z'amavugurura cyane cyane zikomeye. Aza kwemeza ko imihango yemewe imbere y'Imana ariyo Yesu Kristo yadusigiye umubatizo n'igaburo ryera. Ubwo ni ukuvuga ngo amavugurura rero asigarana nayo iriya mihango uko ari ibiri, nk'uko Yesu Kristo ariyo yasigiye itorero ry'intumwa. Itorero ry'i Roma niryo ryari ryizana iyo mihango, kandi izina Gatulika rimaze gutangira binjizemo indi mihango itari n'iyo gusa, ahubwo bwa budahangarwa, bwaba kubabarirwa kuva ku mutambyi, ku musaseridoti. Ibyo byose byagiye byinjizwa buhoro buhoro. Nko mu mwaka w'igihumbi niho habaye umuhango wo kuvuga ngo umusaseridoti wese ntagomba gukora ubukwe, icyo gihe biremezwa. Ariko igihumbi kimwe magana ane na mirongo itatu na kane haba noneho umuhango wo kubatiza abana. Igihumbi kimwe na magana ane na mirongo itatu n'icyenda haba noneho umuhango wa pirigatori. Iyo mihango yose yaje mu itorero ry'i Roma, ntabwo ari Yesu wayisigiye itorero, oya, yahimbwe n'itorero ry'i Roma. Iry'amavugurura yarije iyo mihango yose riraryanga, risigarana umubatizo n'igaburo ryera, kuko ari byo Yesu yadusigiye. Urakoze Pasiteri. Ni gute bamwe babatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, abandi mu izina rya Yesu? Mu inshingano ikomeye Yesu Kristo yasize, Matayo 28:18, ari kumwe n'abigishwa aravuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindure amahanga yose kuba abigishwa banjye, mubatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, kandi mubigisha kubahiriza ibyo nababwiye, dore ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi. Bisobanura ngo iriya
nshingano ikomeye niyo yubatse amagambo akwiriye kuvuga ku mubatizo kukurebye mu byakozwe n'intumwa igice cya 8:14 haravuga ngo abigishwa n'intumwa bumvise ko abisamariya bumvise ijambo ry'Imana babatumaho Petero na Yohana nabo bagezeyo basanga barabatijwe mu izina rya Yesu gusa barabatijwe ngo mbese mwahawe umwuka wera mu gihe mwabatizwaga basanga barabatijwe gusa mu izina ry'umwami Yesu nuko barambika ibiganza bahabwa umwuka wera bisobanura ko isezerano ryo kubatiza mu izina rya Yesu nta wigeze arivugira mu mazi nta nubwo ari isezerano Yesu yadusigiye ahubwo itegeko rya Yesu ni ukubatiza mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera kuko intumwa zemeje ko umuhango wo kubatiza mu izina rya Yesu ari ukubatiza mu izina rya Yesu gusa kutuzuye ni ukuvuga ngo hari ikiburamo Nandizo mpamba ijambo ry'Imana mu byakoze intumwa 2:37 havuga ngo bumvise ibyo bibacumita mu mitima babaza Petero n'izindi ntumwa ngo bagaho bene data tugire dute aravuga ngo mwihane umuntu wese abatizwe mu izina rya Yesu namwe murahabwa ya mpano y'umwuka wera kubw'isezerano ry'Imana kugira ngo bwa butatu bwuzuye bwera bugaruke noneho rero abantu abana b'Imana barabatasha ubuntu bw'ubwami wacu Yesu Kristo isto urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bijyane natwe twese kuri ubu n'iteka ryose ni ukuvanga ubutatu bwera ntibwigera busigana nk'uko no mu muhango Yesu Kristo yasigiye intumwa butigeze busigana ntabwo Yesu yigeze narimo avuga ngo abantu batsigwe mu izina rya Yesu oya Pasere katugushimire tukubwire ngo Imana iguhe umugisha reka dushimire umuntu yabanye natwe muri kiganiro tukubwire ngo Imana iguhe umugisha reka dushimire umuntu kandi subscribe cyakoze sabone reka dushimire umuntu ufata ibiganiro byacu akabishaye tubabwira ngo Imana ibaho umugisha Pasere sinzi ko ashobora kongeraho kuri channel ya gusenga everyday 0 7 6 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
kudukurikira murakoze kigana aho butaha shalom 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 gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuna negwa gusenga uzaneshwa senga